Then nkongera ngakandagira kuri feri, nkazamura amaboko. Aha ngaha duhagukiye muri vitesse ya mbere, hano dushizemo kabiri. Hambere uraza ukabanza ukambara ya kasike yawe neza, wamara kuyambara ugafunga ya ceinture yawe. Gana Action niba ushaka kwiga indimi, gana Action ushaka kuba umusirimu, gana Action. Murakoze, amazina ni nk'ibisanzwe, ni Teacher Yeme. Murakaza neza muri Action College. Muri Action College tuba dufite ibinyabiziga byinshi cyane, ariko uyu munsi turibanda ku kinyabiziga cya catégorie A. Turaza guhera kuri circulation ku kizamini cya catégorie A, kuko n'ubundi turabizi yuko ikizamini cya catégorie A habanza circulation, hagakurikizaho corner, hagakurikizaho démarrage. Iyo démarrage rero ni nayo ya nyuma, ni nayo iguhesha catégorie. Ariko uyu munsi turibanda kuri circulation. Circulation yacu niyo tugiye kureba uko ikorwa. Ese circulation ikorwa gute y'ikizami? Circulation y'ikizami ukuntu ikorwa: icya mbere urabanza ukaza uri umukandida ufite icyo kizami nyine cy'uyu munsi, nimba urakora uyu munsi, ukaza warihuguye, warize neza. Ubwo ibyo ni byo tugiye kureba. Ese kuba warize neza circulation bikugaragaza gute, cyangwa se wowe ugaragara gute nk'umuntu wize icyo kizami cya circulation? Icya mbere, circulation, mbere na mbere urabanza ukicara kuri moto. Wamara kwicara kuri moto, ukabanza ukumva ko nta vitesse n'imwe irimo, kuko iyo wakije ikinyabiziga cyawe harimo vitesse, moto yawe ihita ikomeza ikagenda, watera umugeri igahita yaka, igahita igenda, kuko haba harimo vitesse. Icya mbere ukumva niba nta vitesse irimo. Iyo wumvishe nta vitesse irimo, uricara neza ku kinyabiziga cyawe, ukazamura icya mbere stade, ukambara ya kasike yawe, ugafunga ceinture. Wamara gufunga ceinture, ukicara. Noneho ubwo afanda arakubwira uti: "Dutangire ikizami." Iyo mugiye gutangira ikizami cya circulation rero, urahaguruka neza uri muri vitesse yawe ya mbere, ukabanza ukayishyiramo neza, kumva ko ari iya mbere igiyemo, kuko uri kumva yuko handi inyuma twabanje kureba ko nta vitesse yari irimo. Ubwo duhagurukiye muri vitesse ya mbere, tugeze imbere dushizemo kabiri. Ubwo iyo vitesse yose turi kugenda dushyiramo duhita tuyitwikira. Noneho wamara kugera imbere ugashyiramo vitesse ya gatatu, wamara kugera imbere ugashyiramo vitesse ya kane. Ubwo izo vitesse zose turi kugenda twumva zose, iyo vitesse uba ugomba kugenda uhita uyitwikira, kuko iyo utayitwikiriye nabwo amahirwe uba uyatakaje. Wagera imbere washyiramo ya vitesse ya kane, ugahita ugira gute? Ugahita uyikuramo, ugakatira muri gatatu iyo ugeze ku ikona rya mbere. Ubwo ibyo byose turaza kuza kubibona. Noneho wamara gukata uri muri gatatu, wabanje gucana ikinyoteri, wagera imbere ku rindi kona rya kabiri, naryo turaza kuribona, nawe ugatera ikinyoteri cyangwa ugiye gukata. Dukoresha ikinyoteri cy'ibumoso. Noneho wamara kugera imbere usubizamo ya kane, ariko kane ntabwo tuyigenderamo. Iyo uyigendeyemo ikinyabiziga cyawe kitakizima. Kumva yuko ya kane tuyishyiramo, tuhita tuyikuramo. Iyo umaze kuyikuramo, iyo ugeze imbere ubwo usigaranye vitesse eshatu. Uri kumva ko nugera imbere nko muri metero 2, urahita ukuramo na ya kangahe? Na ya gatatu, ubwo usigarane ebyiri, uhita ucana ikinyoteri. Iyo ukimara gukuramo ya vitesse yawe ya gatatu, uhita ucana ikinyoteri, kuko uba wageze aho ugomba gukatira. Wamara kugera aho imbere, noneho waba ugiye kugera aho fandari, wamara kuhakata, ukumva ko twageze kuri ki? Kuri ya kona yacu ya nyuma, ariyo ya kangahe? Ya gatatu. Uri kumva yuko noneho afande akiguhagarika, uba ugomba guhita ukuramo ya kabiri, ugasigarana vitesse ya mbere, ukabona guhagarara. Noneho iyo umaze guhagarara, utegereza ibindi afande agiye gukurikiza, nimba agiye kuguhagurutsa cyangwa se niba agiye kukubwira ngo kuramo vitesse uzamure amaboko. Yakongera kuguhagurutsa, ukongera ukaregera akariro kawe na embrayage, ugahaguruka neza witonze. Yakongera kuguhagarika, ukongera ugahagarara, ariko ntabwo ukuramo ya vitesse ya mbere, uguma muri ya vitesse. Uyikuramo ari uko afande akubwiye ngo dusoze ikizami. Iyo akubwiye ngo dusoze ikizami, nibwo ukuramo ya vitesse yawe ya mbere wari ufite, ukayikuramo. Iyo umaze kuyikuramo, urongera ugasubira kuri ya feri yawe y'inyuma, kuko uri kumva yuko cya kirenge cyacu cy'iburyo kiba cyavuye kuki? Kuri ya feri y'inyuma. Ukifashisha ya feri y'imbere, then ukazamura cya kirenge cy'ibumoso, ugakuramo ya vitesse, ukongera ugasubira kuri feri, ukabona kuzamura amaboko. Icyo ni cyo kizami cyacu cya circulation, ukagikora neza. Ubwo aho ngaho uba ubonye pasi. Kumva ko cyoroshye rwose, kiroroshye iyo buri kimwe cyose wajya ugitondekanya uko kiri. Iyo niyo circulation yacu y'ikizami. So noneho nk'ibisanzwe, dore cya kizami cyacu cya circulation. Noneho mu kanya twaba tumaze kureba uko gikorwa, cyangwa se uko tugomba kwifashisha muri icyo kizami, ibikorwa byacyo. So noneho tugiye kureba pratique uko ikorwa, cyangwa se mu bikorwa uko ikorwa. Ubu nibyo tugiye kubona. So noneho mukurikirane kuri buri kantu na buri nguni, kuko ikosa rimwe muri circulation uba watashye, kandi ibi ni ibintu byoroshye, nibyo tugiye kubona. Mukurikiye turebe. So mu kizami rero, circulation yacu ya moto, uraza ugasanga ikinyabiziga giparitse hariya. Ubwo ikiba gisigaye ni ukuza wowe ukicara ku kinyabiziga cyawe witonze, ukatsa cyangwa se ukabanza ukumva ko nta vitesse irimo, ukambara kasike yawe, ukayifunga neza, afana akakubwira ati: "Twatangira examen." So ubu noneho nibyo tugiye kubona. Dore hano ikinyabiziga giparitse, noneho twatangira. Hambere uraza ukabanza ukambara ya kasike yawe neza, wamara kuyambara ugafunga ya ceinture yawe, kuko iyi ceinture nayo itayifunze nayo ikubuza amahirwe yo kubona catégorie. Then noneho ukaza ukicara ku kinyabiziga cyawe, mara kwicaraho ukabanza ukumva niba nta vitesse irimo. Iyo usanze ntayirimo, utangira ukatsa ikinyabiziga cyawe, kumva ko cyatse. Noneho hano ugategereza ko afande aguhereza uburenganzira. So none hano ukabona yuko ampaye uburenganzira bwo gutangira. Hano vitesse ya mbere uhita uyitwikira, ikirenge cyawe cy'ibumoso kiguma hejuru. Aha ngaha duhagukiye muri vitesse ya mbere. Hano dushizemo kabiri, dushyizemo gatatu, hano ushyiramo kane, uhita uyikuramo, ugacana ikinyoteri cyawe, ugahita ugikura mu gisona inshuro ebyiri. N'aha ngaha kuri iri kona naho ugacana ikinyoteri, kigasona inshuro ebyiri, ugahita ugikuramo. Hano twongeyemo ya kane, tuyikuyemo, n'aha ngaha dukuyemo ya gatatu. Hano ducana ikinyoteri cyo gukata. Hano afande akana kamuhagaritse, muranza gukuramo ya kabiri, nkasigarana rimwe, akongera akampagurutsa, nkahaguruka neza nitonze, nkamanura cya kirenge cyanjye, nkahagarara. Hano uko nakambwiye ngo nsoze ikizami, kuramo ya vitesse nitonze, ukabona ko namanuye cya kirenge cy'iburyo, nkazamura icy'imoso, nkakuraho, then nkongera ngakandagira kuri feri, nkazamura amaboko. Iki ni cyo kizami cyacu cya moto. Iyi ni circulation y'ikizami, ubona yuko yoroshye. Buri kimwe cyose iyo wagiye ugipanga neza, ni ibintu bigenda neza cyane. Sawa, murakoze. Vitesse irimo, iyo usanze ntayirimo, utangira ukatsa ikinyabiziga cyawe, kumva ko cyatse. Noneho hano ugategereza ko afande aguhereza uburenganzira. So none hano ukabona yuko ampaye uburenganzira bwo gutangira. Hano vitesse ya mbere uhita uyitwikira, ikirenge cyawe cy'ibumoso kiguma hejuru. Aha ngaha duhagukiye muri vitesse ya mbere. Hano dushizemo kabiri, dushyizemo gatatu, hano ushyiramo kane, uhita uyikuramo, ugacana ikinyoteri cyawe, ugahita ugikura mu gisona inshuro ebyiri. N'aha ngaha kuri iri kona naho ugacana ikinyoteri, kigasona inshuro ebyiri, ugahita ugikuramo. Hano twongeyemo ya kane, tuyikuyemo, n'aha ngaha dukuyemo ya gatatu. Hano ducana ikinyoteri cyo gukata. Hano afande akana kamuhagaritse, muranza gukuramo ya kabiri, nkasigarana rimwe, akongera akampagurutsa, nkahaguruka neza nitonze, nkamanura cya kirenge cyanjye, nkahagarara. Hano uko nakambwiye ngo nsoze ikizami, kuramo ya vitesse nitonze, ukabona ko namanuye cya kirenge cy'iburyo, nkazamura icy'imoso, nkakuraho, then nkongera ngakandagira kuri feri, nkazamura amaboko. Iki ni cyo kizami cyacu cya moto. Iyi ni circulation y'ikizami, ubona yuko yoroshye. Buri kimwe cyose iyo wagiye ugipanga neza, ni ibintu bigenda neza cyane. Sawa, murakoze. So murabibonye rero, iki kizami cyacu cya circulation ni ikizami cyoroha kandi mu buryo bworoshye cyane. So rero ikindi icyo tubasaba ni uko muza mukatugana muri Action College, mukaza tukabafasha, kuko ikizami cya circulation akenshi cyane gitsinda abantu. Mu gutsindwa rero nta zindi mpamvu, ahubwo ni ukuba utatuganye muri Action College ngo muze tubahereze ibyo afande abasaba. Ibyo afande abasaba nta bindi, ni ikizami, wowe ukagikora neza, ugatanga ibyo wize, ukabona catégorie yawe. So murakoze rero, muze mutugane tubafashe muri Action College, birashoboka.